Mukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga. Tugiye kwakira umunyarwenya witwa Isakari. Ladies and gentlemen, amashyi cyane, twakire Isakari. DJ, ndi muremure cyane. Merci, ntugende, uracyafite akazi. Merci, ngwino dukore ibintu byo kutubwira ngo ntuduhembe, jya ubireke, mfite amafaranga bro. Njye ndifashije bro, ufite amakuru meza uyu munsi rero. Wambaye neza. Wambaye, ariko banza ukuremo ikote ubereke. Mujye mureba bosi, urebe n'umuntu ugira isuku. Ni gute umunyarwenya agura umweru ukagura umukara uri bosi? Wowe Aka kanya wambaye umweru gusa, utangiye kumva tu. Aka kanya se wangana n'agapira kawe ka kinini, iyo kagura nakikoreye. Mbese mufite amakuru meza. Maze iminsi nkudiringira ikiraka muri RDB, niyo mpamvu niyogoshesheje, nibyo mazemo iminsi. Bagiye kuduha akazi ko kwamamaza Visit Rwanda, ariko vision yacu ni ahanini ni abantu bari mu Bufaransa. Rero nshaka kubwira abantu ibyiza bitatse igihugu mu Gifaransa kugira ngo baduhe iyo kontara. Mu by'ukuri ntababeshye. Turayibura. Turayibura, translating. Turayibura. Turayibura mu Gifaransa. Oya, wowe uravuga mu Gifaransa kugira ngo hano hari DG wa RDB, kugira ngo ahite aduha iyo kontara. Vuga ibyiza bitatse igihugu mu Gifaransa. Aha harya Franco, ingagi nizo bita ngo iki? La gorille. Gorillos, ingagi ni gorillos. Ingagi bazita gute, abantu bazi Igifaransa? Gorillos. Gorille, gorille. Ah, merci beaucoup. Ok, niba iby'ingagi bikugoye. Mesdames et messieurs, je suis Tiswi, Riswi, Uskuskov. Ese ubundi buriya wagira ngo tukishe bakimenya ko twakishe? Oya, mbwira ibindi, nta kibazo. Mwigishe, kubera bano bantu naba benshi nta Gifaransa bazi. We mbwira, ingagi Uretse bayita nka ngo iki? Franco, ingagi bayita gorillos. Uretse nka Franco wenda uzi Igifaransa, ariko hano uhita ubafatira. Ubundi iyo ururimi rukunaniye urabara. Je harya imibare mu Gifaransa? Un, deux, trois. Iyo ururimi rukunaniye urabara. Noneho ikindi kintu, merci, tumaranye igihe kinini, nabonye umuntu watoje kuririmba, umugabo wa Linda ni inshuti yawe, nabonye uburyo aririmba mbona arabizi. Nshaka ko unterera agakorasi ukurikije igihe tumaranye. Agakorasi we nkaguterere se cyangwa abantu bareba? Agakorasi karimo ubutumwa wangenera nk'umuntu mumaranye igihe, twamenyanye nkodesha, n'ubu ngubu ndacyakodesha. Twamenyanye ntega moto, ubu kuyitega ni intambara. Nyine fata ibyo bintu bihurize muri korasi imwe, unterera agakorasi. Uriyicariye, uricecekeye, wahagurutse tugatambira Imana. Uricecekeye, wahagurutse tugatambira Imana ishimwe. Mw'ijoro hariyo uducaca twiza, mw'ijoro hariyo uducaca twiza, ayiwe tunepa kurusha amatera ya Rwanda, tunepa kurusha amatera ya Rwanda, Rwanda fomo, mw'ijoro hariyo. Izo ni incuga sha, nta mucaca unepa kurusha amatera. Iyo kabiri y'Inyamirambo mwayizanye mu nsengero. Merci, mba ndimo ndajyana nawe uzamuke urebe ko watera imbere, dore urwenya wowe rwarakunaniye urahositinga gusa. Hanyuma hano turi kumwe n'abantu b'umuco uyu munsi, abantu b'umuco bitabiriye Ruma uyu munsi. Nshaka kukwereka umuntu ukurusha umuco, umuntu witwa Jabo. Jabo, ngwino hano. Ariko ubwo mu muco namubwira ngo iki? Muveyo hano. Namubwira ngo iki? Jabo, yenda hano. Nawe ngo njye kwerekana umuntu w'umuco ahise yambaye isengeri, wajyana umubonsa. Uzi ko iyo uburiho kubw'abami wari kuba urinda Kigeli. Jabo akurusha umuco ku rwego rw'uko Jabo yogosha amasunzu ku mutwe. Njye yarancumbikiye, ngiye kuvuga ibintu mfitiye gihamya. Yogosha amasunzu umubiri wose. Mu kwaha ni isunzu, hose ni amasunzu. Nongeye kubasuhuza cyane, ndi Jabo wa Murengera-ntwari, Murengera-ntwari wa Jabo. Ntaramira ababishaka, abatabishaka bakabishaka. Nasobanuye ibigembe mu rugamba rwose, mu gitaramo rwa gitare. Naratamye mene narungu, ndacuranga inyono n'arunyana. Icyo gihe mpabwa impundu n'abagore, nirwa n'abagabo, gasozi ndegashira irungu. Mu ruhanga rw'uruhere murinda umugabo w'umugore wanjye cyane. Mwe muri bande? Murakoze cyane. Ntabwo nabyemera ko ndusha amashyi kuri performance yanjye. Amashyi menshi ku ngabo z'igihugu. Ntabwo nabyemera. Amashyi menshi ku mukuru w'igihugu. Amashyi menshi kuri Merci. Komeza none, ntabwo ari kundusha amashyi kuri performance yanjye, never. Arakoze cyane. Nk'uko bivuze, mfite indirimbo nshyashya na Platini twahise Mukesha. Ni muremure cyane, n'umukuraga barabahiga cyane, ahora imbere cyane, n'umukura nkota arabahina cyane, ni mugari ku mugabo, anyurwa n'abagabo, ntiwamucumita icumu udashyitse cyane, igize umusazi, abana be ni amaji, chéri we ni umusinzi, bahora badimbagurana hasi, ntiwamubabaza ngahorana umudiho, ahorana aseka, uwo Mukesha. Ba Mukesha muri he? Arongeye arangaritse, anteze umutego, nuko aseruka akatuyagaza, duhorana pariteme ngo tumwipevere, niyaserutse aratuyagaza. Murakoze cyane. Ubu dusigaranye ihangana mu rubyiruko. Bamakanyaga bazajya bakora karahanyuze, duhite dukora karahagumye noneho twebwe. Online niyo deal. Muraho neza. Ubu ngubu Samsung 250 irabamenyesha ko online ariyo deal. Ushobora gukenera product iyo ari yo yose muri Samsung 250, ushobora kunyura ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo TikTok na Instagram, twitwa Samsung 250 Rwanda. Noneho icyiza cy'uko ushobora gupurchasingira product online uko ushobora kuyibona ku giciro kiri hasi cyane kurusha icyo kuri shop, ikindi kandi ushobora kubona free delivery. Online niyo deal. Abakinga hongera inyana ubwatsi, abakinga hongera inka mu.